nabaga mu karere ka Muhanga. Niba moto muto zavaga intanga y'i Kigali zigahita zipakirwa zikajyana mu Muhanga nk'uko babibasobanuriye tukabigeza muri ra garaje muri amagabo muri korona ya muri garaje baziduhaga ntabwo bari aha ngaha deja ubona twatangiranye nabo ntababashije kugera hano ariko ngewe ubwanjye ku giti cyanjye izo nari nabashije gukora kwiyo ziri hari uwo mwatangiranye ni ryari wari ubimaze n'igihe kingana gite nari nataye twari twatangiye mu kwezi kwa gatanu ngira ngo ubwo nibwo nanjye bari babanje kunyiba moto noneho ngeze mpfiriya mu Muhanga ndimo ncunga bandangiye ahantu bazibagira njyayo ntangiye gusakuza abantu bagabo barambwira ngo waceceze ko ubwo wahombye utangira kumbwira uburyo zibwa ibyo babigenza rero nanjye mu buryo bwo kugira ngo nigaruze izo nari narabuze iyo nari narabuze ntangira kwiyunga nabo rero nanjye ubu bandangiye uko babigenza nanjye tukubwira uko mwabigenza mwabigenzaga gute twebwe uko uje mu kazi cyangwa se uje nko mu gikorwa runaka hano mu mujyi ni ukugucunga uparitse bakabanza bakareba aho ugiye heza bagakubita umugeri gukubita umugeri ni ugucana ugacana moto kutiko mume wari uvuze ko atangiye mu kwezi kwa gatanu wari umaze kwiba moto zingahe ebyiri nizo nadepurashije nzigeze i Muhanga barampemba izindi ni ziri ebyiri nanjye nari nagerageje ku giti cyanjye kugira ngo nzigurishe baguhemba ngaze iyo nyidepurashe wampemba ubundi moto umuntu yayishyize ahantu aba yifunze rimwe na rimwe akanayibukinga mu bigenzi ariko kugira ngo muyitunge muyijyane inshyashya zo ntabwo byakunda kereka izikora kwe ziba zidafite intoza kontagiteri nzima inshyashya zo ntabwo kuko bivugwa ko mwaba mwaracushije n'urufunguzo rwo gufungura za moto kenshi na kenshi n'ubundi iyo moto ikuze kontagiteri yayo n'ubundi ifungurwa nako nta kibazo kiyambaye hanyuma izi mfunguzo zifite uwuhe mwihariko zitandukanye n'izindi mfunguzo wenda zitwara moto cyangwa imodoka zite nta mwihariko wundi ni nk'izindi ahubwo moto iyo ariyo yose ikuze ifungurwa na konti ntakibonetse imoto yose iyo ariyo yose ikuze kontagiteri yayo n'ubundi iba yarapanutse hanyuma umuntu yagira n'amatsiko kuva mu kwezi kwa gatanu wari umaze gukuramo amafaranga angana ate reka da mu kwezi kwa gatanu ubwo nibwo nashatse kwishaririza nyine mbijyamo bamenye igihe kiragake ebyiri ndazidepurasa noneho numva nta mutima muremure mfite ejo bundi nibwo nasubiranye nabo turongera tubiganiraho noneho bambwiye ibanga ryabyo kubikora uko babikora nibwo nazamutse nanjye mfite uburangari nibwo nakoze ziriya nafashe ziriya ibyo ziriya ngiye kuzipakiza noneho ubwo nibwo nahise nkora n'ubuyobozi wavuze ko hari bagenzi bawe mwakoranaga muri bangahe na ni bariya bangahe umubare ni batatu ariko undi we ntekereza ko wari wampaye izi ebyiri za mbere nawe yitwa ndetse ku izina rya ese buri munsi buri munsi ninde buriya tegereza yuko ntawe mutegereje nkana umuyobozi n'uriya mu buri munsi polisi ibagira inama kandi yerekana abantu bakoze ibikorwa bigayitse nk'ibi ngibi murabireba kuki mubikora kandi mwarabonye ko polisi ibafata cyane kuki mutabona mu isomo uretse umutimanama wawe niwe ugomba kukugira icyo ukora hari igihe ukugira ibigushuka hari igihe ukugira ibikugirira neza ubu se niyo hari igihe munaziba abamotari cyangwa mukaba mwakwica umuntu kugira ngo bizitware n'igihe maraniye nabo ntekereza ko nta hantu mbishe bavuze ngo baneze umumotari ntabwo sisiteme y'ino timu ntabwo ari ukwica kugeza ubu uri icyo zike ukuza ugaparika umwana nako bakureba
ntayiza bagashyira mu kona cyane. Tubwire icyo wicuza n'ubutumwa wagenera n'abandi basore cyangwa se n'abandi bakora baba bakora urugendo. Ibikorwa nk'ibi bigayitse. Icyo nicuza cyo ni uko mbonye ibi bintu bikiza. Nazajya nanagira n'abashaka kubijyamo inama n'abashaka kubijyamo abagira inama bakabika kuko ibintu nabo namaze kubona ko atari byiza. Kandi nanjye mbonye ibi ngibi ngaho ntabwo byasubira. Kugeza ubu ni nka moto zingahe mumaze gutwara kwambura abantu? Ngewe ku giti cyanjye ni ebyiri ngwi ziriya, izindi nizo nahawe ngo nzigeze i Muhanga. Zingahe? Ebyiri. Nguriya ni bose. Kuba ni bose bivuze ko ari we ubahemba. Iyo bahembaga ngewe mwamushyiraga moto kuyibaga, byatwaraga ngahe kugira ngo mubashe kuyihindura. Ntabwo nabashije kubinjirira kubera ko ntagiye muranye nabo. Baje kumenya inyungu n'ibisohoka n'ibiki n'uko bimeze, ariko kimwe cyo ni uko iyo zimaze kwibwa biriya bintu za by'inyuma by'ibyangombwa babikuraho bakareba nka moto ishaje bagashyiraho iyi turake yabo usanga moto inyuma nta kibazo. Njyewe mu gutangira kubaga moto n'umugabo azana insengiyumva bedi namugurishije moto ya mbere ifite ibyangombwa. Ubwa kabiri ambwira ko afite indi moto ariko ashaka kugira ngo dutangeho piyese. Namenya nk'umukanishi piyese kuko njye nshuza n'iza rukanze, namenya nk'umukanishi nakurura na bafite moto zishaje mugahinduranye. Yazana umukiriya akamuha piyese nzima nshyashya ishaje tukagira gute ikajya hariya ikazacuruzwa mu bintu bishaje. Noneho Obedi njyewe urabona muntu ugaragaza guno mupatro ngo turi kumwe aza kumbwira ati izi moto ziza zikabagirwa hano moto ikaba nshyashya indi yari ishaje ibintu byo kuvuga iki. Aranambwira ati ngenda bashaka kubona ibintu mutazanjya kubikorera mu igaraje ryanjye. Nimugoroba bigeze njye bwanjye kumwirebera ndamubwira ni bose uriya mugabo bita Obedi atazadushungisha nazongeye kugaruka hano umwiyame nazagaruka ahangaha. Ubwo ngira ukuntu nabigenzaga yazanaga moto akansaba ko namurebera umuntu w'umukanishi ufite moto ishaje tujya dufatira ishya dushyira kuri moto yindi ishaje babyumva. Noneho byarangiza amapurake yo akayajyana ubwo bize tugakora ibyo gukora piyese bimwe bishaje nanjye nkahindukira umwe wabivanyeho wenda ngo arimena ngo aribyo mpembwa cyangwa se nkabihindukira ngafata n'umuyange nkabigura. Nubwo buryo ki twabigenza ariko wari uzi ko ari ibijura. Njyewe nabo ni nzika y'ibijura niyo mpamvu natari mbizi. Obedi nanjye ati mfite mukuru wanjye niba uzingeza aho moto zafatiwe mu byamunara zafatiwe mu makosa. Obedi akanya ati garafure azingezaho nanjye akamya ngo mushakiyemo amafaranga nanjye ajya kuzicuruza gutyo. Nubwo buryo izo moto zageraga Obedi aba afite mukuru we ubikoramo ugenda akazimushyikiriza. Baguhaga amafaranga angahe kubaga moto? Njyewe inyungu ntabwo mfitemo ni ukuvuga wenda kuko n'uwo mugabo yahageze mfitemo piyese ya rukaziyo inyungu nasigaranaga ibishaje rimwe na rimwe akampemba n'iryo cumi none ngasigarana bya bindi byavuye kuri za moto. Kuva wenda watangira akazi ko kubaga moto wari umaze gukuramo angahe? Nta amafaranga yo kuko urabona amafaranga wenda mvanamo ni ayo kurya n'ayo gukoresha utundi tuntu. Njyewe nabibara mu byo nari mfite bya rukaziyo aka amafaranga ari kideyo nk'abakanishi cyangwa abakanishi. None se ko twumva ibintu mutubwira usa n'uhakana icyaha kandi bagenzi bawe bagushinja ko ari wowe moto uzibaga? Oya ntabwo ibyo nabihakanye. Ntabwo ibyo njyewe arazizana nkazibaga ntabwo ibyo nabigize mbihakana. Ndabyemera ko nzibaga ariko ikintu mpakana ni ukuvuga ngo nzi aho ziva kuko yambwiye ko arimo kuzizana. Kuzibaga bwo ndabikora. None se buretse gato. None se ko mwahinduraga purake zazo kandi ari we wabikoraga kuki wazihinduraga kandi utabizi? Yaba mbese no guhereza nababwiye purake tubamara gufata moto maze guhindura piyese kuko urabona moto ishaje twashyiragaho piyese twarubikiragaho za purake yayo aho tukayigira gute tukayigira ubusore purake ikaguma nayo indi yayo kuko ifite ibyangombwa indi Obedi akazijyana. Njyewe icyaha nishinja ni uko naba narakoze amafoto yo kubaga moto n'imibwire polisi. Ikindi kintu nongera ni ugushishikariza abantu baba bakora nk'ibi nakoraga kuko ndi umukanishi kubireka kuko atari byiza. Umaze guhindura nka moto zingahe? Urugo ni Muhanga. Umaze guhindura nka moto zingahe? Njyewe muzanshi mu maso si ibyo nagurishije maze nko kugira moto ubundi zari zirindwi izo nzigenda esheshatu. Haravuga ko ryari igaraje?
kandi igaraje urumva abari ikintu kinini. Igaraje ni byo urumva turikoreramo. Ubwo nuko wundi zari moto zirindwi zabaza nshe mu maso mvuga na tanzo pese zazo. Harimo iyo ngiyo twavuyemo namugurishije ya mbere ubonesha eshatu. Nitwa Mudahemuka Francois. Aba garaje ni bibi. Garaje bwa. Niyo mana spare parts. Turakubona hano uhageze gute? Nahageze ari polisi hanze. Ikozanye kubera. Ushinzwe iki? Urashinzwa iki? Ngewe ndashinzwa kuba ntaratanze amakuru. Yiki? Yuko moto zabagirwaga iwanjye. Ariko ibyo nabisobanuye uburyo byabayeho nanjye nkabibona. Njye nabibonye hamaze kugera moto ebyiri. Bituma mfata aba bagenzi banjye b'abakanishi ndababaza. Ese izi moto ndeba muza mugakuraho PS mukazambika izindi. Zimwe ndeba ziza nta na plaque zifite. Izi moto ziba zavuye. Uriya bita Severi ariwe Musomali niwe nabibajije. Ambwira ati hari umugabo uzizana uturuka I Kigali. Mugira ntese Musoma niba aturuka I Kigali zikaza zidafite plaque. Zikaza zidafite plaque. Ibi wabisobanura ute? Murabona bitazakurura akaga kandi bikagakururira igaraje. Isa nkaho tubwira uburyo mwatangiye gukora n'ibyo bari babitubwiye. Mwatangiye gukorana gute, wabahembaga gute, iyo baragaga moto. Murakoze. Wenda icyo sinari nakivuze. Ubusanzwe aba bagabo b'abakanishi mureba turi kumwe hano twakoranaga nk'uko mwabyumvishe izina rya kampani harimo no gucubuga PS za moto kandi nshyashya nabyo mbisobanure kaza kugira ngo mfatanyije nabo kubicuruza. Njyewe nacuruzaga nshyashya ariko njicururiza mu igaraje. Igaraje abantu bose barimo abo dukorana nta n'umwe mpemba cyangwa se reka byite kuverisa nta wumverisa nanjye nta n'uwo mpemba. Ni abantu twari abantu bafatanya bikabagirira inyungu nanjye bikanzana kuko nacuruzaga PS. By'ukuri rero uyu Musomali niwe wansabye ati wanyihereye agaparti icururizamo PS za okaziyo ndakamuha hanze nyine numva ntago ni hanze nyine mu igaraje ndakamuha. Noneho ngo wenda nkomerezaho naringereje niba munyemereye ukomeza komeza uwo mwishyuraga ibihumbi icumi wabimwishyuraga ari uko yaraze moto usa nkaho utubwira uburyo nyine wahembaga ko bagaragaje ko ari wo muyobozi wabo. Murakoze. Mu by'ukuri nicyo itangazamakuru ribereyeho nicyo na polisi ibereyeho bakora iperereza nibamenya ayo makuru nanjye ndi hano aho byabereye harahari bazagenda bakora iperereza nibasanga hari amafaranga yanjye yavuye mu ntoki zanjye nkayahereza sibyo nkayahereza nzabihanirwa. Icyo moto zawe ngo biwawe kuko batatunze hano ngo bajye kubikorera hanyuma nawe noneho zabagwa ntutange amakuru. Murakoze. Ibyo nari nagezeho ngiye maze kubona ko ibyo bikorwa narabyiyamye ndabicyaha. Ni ibintu byabaye ku manywa y'ihangu kandi ngira ngo wenda ufashe iki gihe n'igihe mbiyamiye hashizemo igihe kirekire. Ibyo nabisobanuye mbisobanura abambajije bose kuko ibyo maze kubibona bikorwa. Murumva ibintu birakozwe harimo igihe cyo kubibona ukabicyaha ukabyirukana. Icyaha wishinja ni ikihe? Ni iyihe nama wagira abandi bantu? Icyaha ni ishinja. Icyaha ni ishinja njyewe numva ni uko ntabashije
gutanga amakuru kuri polisi ariko ngiyewe ibyo bimaze kuba murumva ko byari bibaye kuri moto ebyiri mbanda bicyashye abanda biyamye mbanda biyamye n'uyu uyu obedi nabanga babazabibaga cyanandi muzabibasa narahagaze ndi mu igaraje ndamubwira ngo obedi ndakwirukanye singushaka kuzana moto hano sebyo singushaka kuzana moto hano ngiyewe simbisha kuko moto isomo ryo nakuyemo nuko utazongera gukorana n'abantu babaga za moto cyangwa se bacuruza ibyo ku cyo rumwe mu bafashwe rumwe urumwe mu bafashwe bano bose kuki nawe wafashwe ngiye nafashwe kudatanga amakuru nicyo kuki utayatanze icyo ntayatangiye rero nabisobanuye kuko habayemo kugira gutinda kuyatanga ariko yego kuva atangira kubona babanje moto imaze kubona babanje moto zingahe nabivuze ngiye nabonye moto ebyiri bituma ngira impungenge ngira n'amakenga mba mbibwiye bagenzi banjye sibyo dukorana niko kunye kandangiza yemo twari amakuru yozuye ibi bigira umumaro ahubwo ese ko twabonaga ziri gutukura ahantu hatandukanye zabageragaho gute turabona imodoka hariya irimo shitingi twikiye moto zazaga gute izo ebyiri nemera nabonye arizo nanamwirukaniyeho n'abakanishi ndabacyaha maze kuvuga uburyo abajura bafashwe ubone ntabwo biba bihambaye cyane gufata abajura ni icya mbere nuko hagomba kuba habayeho icyo cyaha icya kabiri ni uko amakuru amenyekana icya gatatu ni uko nyine abo bakekwaho kubikora tubageraho nyine tukabafata nta bintu rero binahambaye birimo byo kubafata nyine iyo gusa byamenyekanye ko hari ibyo bakekwaho barafata gusa hano ikigaragara ni iki ikigaragara ni uko hari abantu batumva ngira ngo ejo bundi twari ahatwerekana abantu biba moto twanavuze yuko nuba bibye izindi ebyiri twakurikiranaga buri buke tukabafata cyangwa n'abatekereza kuziba cyangwa se kwiba nabo turi bubafate igihe cyageze rero abibye moto kwa gatatu no n'ejo kwa kane ejo bundi kwa kane bafashwe ngira ngo umwihariko waba ni uko ubushize twabwiye uburyo bibaga batega abantu igico by'ukuri abatwaye moto ariko aba ngaba ni uko noneho bakoresha imfunguzo z'incurano umuntu yaparika moto ye bakoresha urufunguzo rw'urucurano bakayatsa bakayitwara ubwo urumva ko bahindura amayeri ariko iyo bahinduye amayeri ntabwo bibakuraho ko bakora ibitemewe moto wayiba ukoresheje gutega igico uyitwaye cyangwa se ugacura urufunguzo ukayiba cyangwa se ugasanga aho iparitse ukayitera ukayijyana byose ni ubujura ibyo bikorwa byose ntibyemewe nicyo gihe tugira ngo tuvuge abantu rero ntibabicikeho bamenye yuko ibyo bazajya bakora bikamenyekana bizajya bikurikiranwa kandi bagashyikiriza inzego zibikwiye kugira ngo ubutabera bufate inzira yabo twumvise hari n'ibijyanye no guhindura purake bamaraga kubaga moto babaze bagafata purake bakishyira ku yindi byose nyine duhora dufata ibinyabiziga ibi dutekereza ko byahinduye nyine purake cyangwa se dutekereza ko bazisibye cyangwa se dutekereza ko bishobora kuba bifite ikibazo ariko icyo kigenzura rirakorwa kugira ngo nyine tumenye uko ikibazo giteye numva rero icyo twabwira abanyarwanda ahubwo nicyo gikomeye cyane ni uko icyaha cyose kibaye cyangwa se ikintu cyose gihungabanya umutekano bakwiye kujya bihutira kubwira polisi icya kabiri ni uko twabwira abajura abatari biba yuko babireka ariko abiba bazafatwa dushobora kutamenya icyo umuntu atekereza ku giti cye ariko iyo atangiye kugishyira mu bikorwa cyangwa akakiganira n'undi muntu amenye ko akarenze umunwa akarushya amagana turabimenya afande hari uko tumva ko abajura muri iyi minsi tumaze kwerekana benshi cyane ni iki kiri gutera kuba batumva haba ari ubukangurambaga muteganya kugira ngo turebe ko byahinduka abajura ubundi bigishwa n'ibyemezo bifatirwa niyo bashobora kuba babihanirwa bakumva ko ibyo bakora atari byo
ntabwo rero mu byukuri ukora ubukangurambaga ku bajura kumva baba bakoze n'ibyaha nk'abantu bakekwaho kuba bari ibyo ziriya moto birumvikana yuko inzira bagezeho ari iy'ubutabera ntabwo ari iy'ubukangurambaga ahubwo bavuze uti mukora buto ubukangurambaga kugira ngo batari babyishoramo babyishoremo icya mbere ni uko tubivuga kenshi kuri radio na televiziyo icya kabiri no kwerekana n'aba bafashwe yuko n'uwabikoze abifatirwamo numva rero ari cyo kintu gikomeye cyane afande muri aba bantu bafashwe hagaragaramo uruhererekanyo rw'abajura abazijyanira abakora mu magaraje na ba nyiri garaje ubuwe butumwe mwagenera nk'abantu batunze amagaraje n'abakanishi bakoramo kugira ngo bajye bakurikirana izo bikorwa bibera mu magaraje byo guhindura za moto ni ukuba maso bakamenya yuko uyu muntu azanye ikinyabiziga mu igaraji agomba kwerekana iki kiranga ndetse kwerekana ko ari icyawe icya kabiri kwakira ibintu by'ibibagano ibyo bita kubaga ikinyabiziga mu by'ukuri ni ikibazo kubera kutabuzaho ibyo bibagano ibyo byaturutse ibyo bice by'icyo kinyabiziga cyangwa se by'iyo moto ariko noneho ikintu cya gatatu ni uko ababicuruza babicuruza noneho nk'ama PS cyangwa se nk'ibyuma bishobora kuba byakwifashisha mu kanika moto cyangwa se izindi modoka bakwiye kuba bazi uburyo ibyo byuma uburyo bigurwa inyemezabuguzi zabyo n'uburyo byinjira mu gihugu cyangwa se n'inganda zishobora kuba zibikora umuntu rero kuzana ngo ngiye ufite ama PS ya moto ufite ama PS y'imodoka ukayakira ukayashyira mu iduka ryawe ejo ushobora kuzabigwamo niyo mpamvu rero tuvuga yuko bagomba kuba maso bakamenya